yaranabambiye mbere ati rwose ati nawe mubatabaje arananyandikira ati ibintu birimeze gute turakurikira mu gitondo aranambwa ati bagiye gukora twafishe two utonyine twafrite mbona mu gitondo twasohotse hashize akanya umuntu arampamagara nari mu nama sinitaba arandika ati ndagushaka ndashaka kuza mu biro nturinde ati ndikana kandi mushiki wa Titi mese ufite iki kibazo ati ndagira ngo tuziganira rarengana ngewe uburyo nkora nshaka makuru nizo nshingano zanjye njye mu bushinja cyane naranahakoze mumbwire iyi dosiye iteyite ko mbona bari kuvuga umuntu amaze imyaka ibiri afunzwe by'agateganyo nanjye nk'umuntu w'umunyamategeko wabaye mu bushinja cyane mbonye umuntu afunzwe imyaka ibiri by'agateganyo nani itari cyo kuburana ngira gushidikanya ariko nziko binashoboka kubera impamvu tugiye kunyuramo gatoyi ndabaza mumbwire yafunzwe ryari yaburanye ryari ifungwa n'ifungura ry'agateganyo niba yarabijurire byabaye ryari dosiye mu rukiko ryari icyo nicyo mpanshaka kujya mu myoko yanjye nta amatariki bamufungiyeho barayama tsanga yaraburanye kwifungwa n'ifungura ry'agateganyo bamufunga iminsi 30 mwibuka ko icyaha cyo kwa no gusambanya umwana mutoyi tsanga yarajuriye barabikonfirma ko komeza gufungwa ariko hagati aho ngaho iyo bamaze gukomeza gufungwa iperereza riba rikomeza mwije mwabonye bavuga ibintu bya ADN baranavuga bati ADN yarapimwe ariko baje gusanga umwana taru ariko bibuke ntago icyaha bamurega ntago ari guterinda abantu bagenda bawe babyumva icyaha bamurega no gusambanya umwana utaragira imyaka y'ubukure ibyo ngibyo byo kuba yatwita cyangwa iki bishobora kuba impamvu nyoroshya cyangwa zongera icyaha ariko ntago ari cyo aregwa noneho bati urubanza rwasubitswe kenshi impamvu zaragaragaye hari igihe hari konje hari igihe uwe ubwe yasabye ko barusubika ko afite avoka hari igihe abacamanza bari bagiye mu mahugurwa rwasubitswe nk'inshuro eshanu izo mpamvu zose zarasobanuwe kandi buryo zisobanuwe zandikwa mu cyemezo cy'urukiko ujye muri dosiye ugasanga barasubitse inshuro eshanu usanga buri cyemezo cyarusubitse cyaranditswe kandi kikanasobanurwa wumve ko hari n'impamvu zawe zamuturutseho ariko ugasanga abantu bagize gutya babivugiye icyarimwe rwarasubitswe nta mpamvu amaze igihe kirekire afunzwe noneho icyaje navuga ngo cyantunguye nuko ati dore n'itariki yaburaniyeho mu mizi ruzasomwa ku itariki ya 22 uyu munsi saa saba urubanza ruza gusomwa nta n'icyatangaza umucamanza ruza akavuga ati kubera impamvu runaka isoma rirasubitswe hari ibindi kuko bashobora no kongera bakarufungura habonetse ikindi kimenyetso gishya bakabanza kongera bakakiburanaho ibyo byose birashoboka gusa nsoza nagira ngo mpumurize abantu nta cyakozwemo kinyuranyije n'amategeko abantu bajya bibuka yuko ubushinjacyaha bufite ubugenzuzi urukiko abacamanza bafite ubugenzuzi abagenzacyaha bafite ubugenzuzi iyo wishe procedure menya ko ubugenzuzi buzakugwaho byanze bikunze hari principe mu Rwanda bashyizeho cyane baravuga ngo nimucamanza yaciye urubanza byarangiye niba ubabaye jurira mu Rwanda siko bikimeze niba uruciye nibyo koko umuntu ashobora kujurira ariko inspection ubugenzi busubiyemo ugasanga ari ikosa wakozemo noneho baguhana mu makosa y'akazi ibyo ngibyo rero abantu babimenye rwose bahumure procedure zarakurikijwe hanyuma ibyo gutinda ibyo ngibyo ni ikibazo kiba mu nkiko zo ku isi hose tugira abantu benshi baruta uko biyongera kurusha uko vitesi ubucamanza igenda mu myaka ibiri ntago navuga ngo umuntu afunze imyaka ibiri ngo ntago ari mikeya ariko ku rundi ruhande izo rutari uko gutinda rwose si mu Rwanda gusa n'ahantu hose birahaba icy'ingenzi ni uko bagerageza kubikora vuba noneho kandi amategeko agakurikizwa cyane cyane ko niyo yishwe biba impamvu z'ubujurire